impungenge zo ntizabura kuko ntago tubizi kuko twebwe tugira abashimiste bapima neza bagatanga ibinyobwa byagiye ku isoko bayifitiye n'uburenganzira ku buryo kinyobwa kijya ku isoko twizeye neza ko cyuje ubuziranenge izo mpungenge rero cyuko ibyo yashyize ku isoko bishobora guhungabanya abantu ntago nabura kuzigira ahubwo ni niyo mpamvu turi mu nzego kugira ngo babikurikirane nawe ubwe afashije adufasha atubwiraho ibyo bintu biri tureke inzego zabyegeranya vuba vuba tukareba ko ibyo bintu byatungana. Cyane amazina yanjye nitwa Murwanashyaka Isa nturuka mu karere ka Kayonza aba mfite uruganda mu karere ka Kayonza rukora ibanga ry'ubuki aba mfite company yitwa Ubumwe Vision aba rero maze iminsi itari mikeya ndekinganye n'umuntu w'umupirateri ahantu henshi nkomeza kumushaka nakomeje kumushaka nkagenda muri ibimenyetso bye akomeza kubihisha ariko uyu munsi twamufashe saa yine n'igice ari umukiriya yaragemuriye ubu turamufite mbere na mbere ndabanza gushimira inzego za leta harimo polisi na REB babashije kudufasha muri operasiyo twakoze kuva bayitangiye ejo mu gitondo nka saa mbiri za mu gitondo twayirangije ubukeye bwaho saa yine n'iminota nk'itanu ibwo twamufashe ubu tukaba tumufite hano kuri RIB bakaba bari mu maboko ya leta ubu ngo ubwo rero tukaba dushimira inzego za leta kuba zidufasha muri byose kugira ngo turebe abantu b'abapirateri baba baturwanyiriza icya mbere cyo umuntu yashimira nk'abantu nk'aba ngaba baba badafite n'inganda baza batobera abanyenganda baba barakoze ubushakashatsi bwo kwihangira imirimo bagashinga inganda kandi bakajyana n'inzego ibyo leta ikeneye byose muri rusange gufata ikinyobwa kiriho S-Mark ihabwa n'ubuziranenge bwa leta wowe ukagifata ugashyiraho tukaba ukagishyira mu macupa ya plastique kandi ibyo byonyine bitemewe amacupa ya plastique ibyo byonyine ni ikosa ntago yemewe tukatwara twe dushyira mu macupa y'ibyuma nk'uko itegeko rya leta ribigena undi rero ukurikiza brand z'undi agahita afata amacupa ya plastique na S-Mark y'abandi agashyiraho turagira ngo tubamenyeshe ko atari byiza cya mbere cyo impamvu atari byiza iyo habayeho ikosa yuko ba bantu bapirata bya bintu banywa abaturage abantu bagapfa ngira ngo ahantu henshi hatandukanye yumva abantu banywa ibintu bagapfa icyo gihe twega abanyenganda nitwe bigiraho ingaruka kuko nitwe duhita dutabwa muri yombi tukaba dushimira rero inzego zose kuba iki gikorwa kibaye kuba ibintu byagenze neza muri rusange ubu nawe ubu ngubu icyo tugiye gukurikiza ni itegeko murakoze abaturage murabasaba iki cyangwa abagura ibinyobwa byanyu bo murabasaba iki abaturage bagura ibinyobwa byacu icyo tubasaba ikintu cya mbere ni ukureba ibinyobwa banywa ibyo bakoresha ko byuzuye ubuziranenge plastike ntago zemewe kubona umukiriya abazanira ibintu biri mu maplastike biriho blande y'ikintu kandi basanzwe bazi icupa ry'icyuma ririho blande ya S-Mark rimeze neza ririho na contact bashobora kwihamagarira turabashishikariza kutakomeza gukoresha ibyo bintu bya plastike ahubwo bagakoresha mu macupa y'ibyuma kuko twebwe banyuruganda amacupa yacu ni ibyuma kandi niyo dukurikiza kandi tubari hafi mu kubakurikirana ibishoboka byose kuko no kunoza serivisi z'ibinyobwa byacu tubaha murakoze ubundi amakuru y'uko uyagupira atawayamenye gute ku ruhande rwawe bwo yitwaga nde
kumufata byari byoroshye ntago kumufata byari byinyoroye niyo mpamvu nkubwira ngo maze iminsi mire myinshi cyane igira mu byumweru bibiri aho tugiye tugasanga yahavuye gusa tukagera ku mastock mu rwego rwo tutazibanganya ibimenyetso tukirinda guhungabanya abo baturage tubakomakoma dukomeza kugenda paka kugeza igihe tumugwiriyeho noneho agemuye nyirubwite azanye ikinyobwa amakuru yamenye te amakuru yo kuntu namenye ari umuvandimwe w'inshuti yange yambwiye ati hano inyamirambo hari umuntu ukora ibanga ry'ubuki kandi afite uruganda nyirizina avuga ko we mu mvugo yavuga ko we ari we nyiruruganda rw'iryo banga ry'ubuki amakuru nuko namenye dutangira ndamubwira nti rugomba kumfasha operation yo kugira ngo uwo muntu tumushyikeho dutangirana kugeza uwo munsi kugeza none munsi tumufashe ajye muri umukiriye ntabwo ufite impungenge z'uko ibyo yagemuye bishobora kuzagira ingaruka kuri rubanda impungenge zo ntizabura kuko ntago tubizi kuko twebwe tugira abashimiste bapima neza bagatanga ibinyobwa byagiye ku isoko bayifitiye n'uburenganzira ku buryo kinyobwa kijya ku isoko twizeye neza ko cyuje ubuziranenge izo mpungenge rero cy'uko ibyo yashyize ku isoko bishobora guhungabanya abantu ntago nabura kuzigira ahubwo ni niyo mpamvu turi mu nzego kugira ngo babikurikirane nawe ubwe afashije adufasha atubwiraho ibyo bintu biri tureke inzego zabyegeranya vuba vuba tukareba ko ibyo bintu byatunganye murakoze cyane sawa nawe murakoze ntiyabose Mabre umuyobozi w'abanyenganda zitunganya imitobe ituruka ku rutoki tangawize n'inanasi mu ntara y'iburasirazuba avuga ko ari cyo basaba inzego zitandukanye zibareberera mu rwego rwo guca burundu aba bamami amazina yanjye nitwa Mabre ntiyabose inde Emabren Hawose aba ndu umuyobozi w'abanyenganda zitunganya inzoga zikomoka ku mutobe w'itoki tangawizi n'inanasi mu ntara y'iburasirazuba twaje hano rero muri operasiyo n'ubundi nk'uko bisanzwe nk'ihuriro n'ubundi tugira igihe tugakora operasiyo tugasura amasoko tukamenya ibibazo abakiriya bacu bafite none ndi mpungenge ihari ikomeye ni uko tugomba kureba n'abadupirata koko hari igihe twe tugera ikigo cy'ubucuruzi ziranenge ndetse na Rwanda FDA bakatubaza ati gute mukora product mukadushyira mu plastique ubwo rero ni mu rwego twaje inaha ngaha kuko mu mujyi wa Kigali tuhafite isoko tuhafite isoko rinini cyane ariko tukagira ikibazo cy'abapirateri abapirateri abantu baza bagahata product zacu z'abanyamuryango b'ihuriro y'iburasirazuba bakaba bahindura amazina yacu bagashyiraho ibirango bya SMAC bitangwa n'ikigo gitsura ubuziranenge RSB ndetse na Rwanda FDA bakaba babishyira ku binyobwa bagashyira ku macupa atemewe ni nacyo twatangije uyu munsi tumaze icyumweru cyose hano muri Kigali tutari kugoheka kugira ngo dufate umuntu wakoraga ibanga ry'ubuki rikorwa n'uruganda bita Ubumwe Vision Limited Kayonza kuko yari atugejeje ikibazo tubwira ati ngiye muri Kigali mfite abantu bampirata ejo nimuramuka mubonye ikinyobwa cyari kiri muri plastike si uko nzaba ntazi amabwiriza y'ubuziranenge ntabwo menye ko ari abantu baza bakanyangiriza ikinyobwa ni mu rwego rero twaje inaho ngaho kugira ngo kuko dukore inspection kandi tunashimira n'abaturage dushimira n'abakiriya babinywa ubu buryo bagenda bagaragaza ko kumaze kumenya ibyemewe n'ibitemewe kuko umuturage yabonye ikintu kiri muri plastike atagira impungenge kiri mu plastike kiriho ikirango cya SMAC gitangwa n'ikigo cy'igihugu cyemewe cya RSB kiriho ibirango bya Rwanda FDA kiriho amazina y'uruganda kiriho aderesi n'ibindi byose bya nyir'uruganda bakibaza ikintu ko gifite ubuziranenge niho bahera bakavuga ati reka noneho duhamagare nyir'uruganda turebe duhamagare RSB duhamagare Rwanda FDA tuyibaze ko batubwiye ko amacupa yemewe ari amacupa y'ibirahure aya macupa ya plastike ari we SMAC aremewe ubwo rero ni mu bwo twajemo kubera complaint ibibazo n'ibyifuzo by'abakiriya bagiye bagaragaza babigera kuri nyir'uruganda yo kugira ngo bigire igisubizo yandikire ihuriro adusaba ko twakora operasiyo tukaza mu mujyi wa Kigali natwe tumusaba ko yashaka ko amakuru yizewe kuva ejo bundi dufata amakuru tugera ku bakiriya tugera ahantu hose bacururiza ugeze kwa mutwe wahasanga stock wagira kanyinya hano hafi ya majerwa ukahasanga stock wagira hano refresher ukahasanga stock ndetse na hano operateri ama stock abakiriya bagenda barangura ubwo rero twabagezeho tumenya stock aho ziri tumenya aho umuntu acururiza
nuburyo bizana niko kwiyambaza inzego nabo twatize ko twiyamaza ribu twiyamaza police station ya kanyinya batubwira ko nabo badushyiki tubibwira ubuyobozi bw'umurenge tubibwira n'abaturage hafi aho ngaho ariko mu buryo bw'ibanga turabyikurikiranira twirinda kujya Nyamirambo nyirizina aho uruganda ruherereye sije ko n'ubungubu tugomba kujyayo tukareba nibidukundira Rwanda FDL twemere ko igiye kohereza abakozi ndetse na RSB kohereza umukozi Mustafa ku buryo ibyo bintu bigomba kujya ku mugaragaro hagasobanuka ibyemewe n'ibitemewe noneho tukaba tunasaba n'igihugu ndetse n'ubuyobozi bw'igihugu kujya batureberera nubwo twe dukora ibintu bikatwitirirwa nk'abanyenganda ariko ntacyo tutakoze tuba twagerageje naho kugata tukikontoro kuko urumva niba umuntu akora ibintu ashaka kwangiriza ubuzima bw'abantu akabyitirira uruganda rw'undi muntu bishobora kugira ingaruka ikindi cyaha kirimo kwigana igihangano cy'umuntu kandi umuntu afite icyangombwa cyo kwacyandikisha muri RDB yaragisabiye icyangombwa muri RSB yarasabiye cyangwa muri Rwanda FDA biba ari ikibazo gikomeye cyane ibwaba byo kwigana igihangano ikirango cy'igihugu birahanirwa ibindi bijyanye no kwigana igihangano cy'umuntu igicuruzwa cy'umuntu ukajya kugicuruza nabyo ni ikosa rihanirwa n'amategeko tukaba dusaba rero abaturage ko rwose natwe turimo kugira ngo bajye badufashe baduhe amakuru yizewe kugira ngo dufashe guhana no guca intege abashaka guca intege abikorera bagomeje kubasubiza inyuma no kubahombya kuko iyo kigize ingaruka ku bantu Rwanda FDA n'abandi bose inzego z'ubuzima zigafunga rwa Rwanda kwa rwarafata inguzanyo bikaba itabasha kugishyira kuko baba barufunze ubwo rero nicyo dusaba ikindi dusaba ni uko RSB dusaba Rwanda FDA kudufasha natwe nk'abanyenganda amakosa nk'ayo ngayo agaragaye bakabona ko nako dufite ubushake niba bakajya badufatira imyanzuro nako ubwacu tubanze tubikontorore kandi twiteguye gukorana na Rwanda FDA twiteguye gukorana na RSB twiteguye gukorana n'inzego z'ibanze twiteguye gukorana n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na polisi kandi dushimira cyane uruhare rwa RIB n'uruhare rwa polisi ya Nyarugenge uburyo badufashije muri iki gikorwa murakoze cyane wafashwe yitwa nde iyo fashe bamwita Alexis ndugo yangu gutya bafite amazina y'amahimbano bagenda bashyiraho sawa urakoze cyane Alexis Kanyenduka murakoze namwe ubwo yatabwaga muri yombi Kanyarugendo Felix ukurikiranywe icyaha cyo kwigana ibinyobwa by'abandi ndetse n'ibirango yemereye urwego rw'ubugenzacyaha ko agiye kubereka uruganda yengeramo bino binyobwa bye akigera mu karere ka Nyarugenge mu kagari ka Rwezamenyo ari naho yavugaga ko afite uruganda baje gutungurwa n'uko yabinjije muri botike ngo ari naho aranguriza ibi binyobwa bye ku bijyanye n'aho uruganda ruherereye yaruciye ararumira yirinda kugira byinshi atangariza abari bamutaye muri yombi umwe mu bacuruzi bacururiza muri iyi botike baranguraga ibi binyobwa yavuze ko batari bazi neza ko bitujuje ubuziranenge ko rero ntabwo twari tuzi ko ibi bicuruzwa byagira ingaruka wenda ku buzima bw'abantu kuko na yarabizanye ndarangura nta muntu byigize byica nta n'umuntu byagizeho ikibazo sinari nzi ko hari ingaruka zagira ingamba twafata nuko twajya turihindira tukarangura n'abantu baresereye batabizanye gutyo ku murongo wa telefone tuvugana na Simi wo Kwizera umuvugizi w'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge yagize inama agira ba nyiri ibigo bitandukanye mu rwego rwo guca burundu abigana ibicuruzwa byabo iyo produit ibifite nyirayuzwi kandi inarinzwe inaprotejwe mu rwego rw'amategeko nayo mpamvu rero numva nk'uko icyo kibazo kiri gukurikiranwa n'urwego rw'ubugenzacyaha barakurikiranwa noneho iperereza ryarangira hakazakorwa ibikwiye kugira ngo bahanirwe ibyo baba bakora ikintu kindi dusaba twe nk'abashinzwe ubuziranenge ni uko abadafite ibirango by'ubuziranenge bahamagarwa kubishaka kandi ababifite nabo bakitabira kujya muri sisiteme ikoresha ibirango bizwi mu buryo bw'ikoranabuhanga biriya birango nibyo bidashobora kupiratwa na gato ntabwo wabyigana kuko ni sisiteme yashyizweho na RSB itanga amakuru mu buryo bw'ikoranabuhanga rero n'ibirango biyatanga birihariye ngira ngo nabwo ni bumwe mu buryo turi gushishikariza abantu kugira ngo bayoboke ubwo buryo ibi bibaye mu gihe abayobozi mu nzego zitandukanye bahora basaba abaturage kubatungira agatoki nk'ahagaragara ibiyobyabwenge inzoga z'ibikwangari ndetse n'ibindi bitandukanye nubwo aba bakora ibi badahwema kugenda batabwa muri yombi umunsi ku wundi
ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB kugira ngo batubwire ibihano bishobora gufatirwa uhamijwe n'inkiko ibyaha nk'ibi nibabasha kuboneka ubwo bazagira icyo badutangariza tukaba tuzabibagezaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.